Murakoze cyane. Hano duhagaze mu murenge wa Nyamirambo, akagari ka Mumena, umudugudu w'Itaba. Dusanze umuturage urimo yitonganya cyane. Madamu, ko witonganya, ufite ikihe kibazo? Hoya, turarambiwe pe, turarambiwe. Turashaka, dufite ikibazo cya mbere. Reba igihe iki cyorezo cyatangiriye, ntabwo dufite ikibazo ko turi abashomeri tutishoboye, twakagombye n'ubundi kuba dufashwa na leta. Ariko ubu nonaha, igihe icyorezo cyatangiye, nta kintu cyo kurya twari dufite. Baraduhamagaye ku mudugudu ngo baduhe imfashanyo. Reba rwose muturage, reba ibishyimbo bampaye. Ibi bishyimbo ni bya bigugu bitajya bishya. Ndebe byabitekesha izihe nkwi? Oya, Byabitekesha ibihe ibi ni bishyimbo? byo bishyimbo baguhaye mu Ni ibi by'ukuri? ngibi. Ndebera muturage, murebe mwese, nimurebe. Ibi ni ibishyimbo. Reba akawunga, mbana n'umwana, singira akazi, nta sukari, nta gikoma, nta ki. Abandi barabibaha. Ubu tuzabaho koko? Tuzabaho ute? Ibi ni ibiki? Turabirambiwe, babitwime tubimenye, aho kugira ngo umutu udushyimbo tungana gutya ndabitekesha iki? Ibyo bishyimbo utubwije ukuri bingana n'ikigero cy'ikiro cyangwa? Nta robo, tujye ku munzani, nta robo. Ngewe mfashe umwanzuro yuko ibi bishyimbo nta n'ibirare mu nzu yanjye. Ngiye gusubirayo mbibasubize ku mugaragaro imbere y'abaturage. Ngewe niko nkora. Nakuraho amakara yo kubiteka? Nakuraho amakara yo kubiteka n'inkwi? Ntabyo nshoboye. Ngiye kubibasubiza, mbabwire ati rwose ibi bishyimbo mu mayi ntabyo nshoboye.